tugiye kuvuga ku nzara karundura yiswe Holodomor yahitanye abanyayikirene basaga miliyoni indwi. Kuri bamwe byagorana kumva ko bwacya bukira ntacyo umuntu ashyize ku munwa ndetse nta n'icyizere k'ejo bizakunda. Ku bandi bazi uko inzara iryana, ariko ko mu masaha runaka cyangwa ejo bashobora kwegera ameza binyuze mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Murongera ubumenyi uyu munsi, tugiye kumva ko igihe kimwe hari abantu bahuye n'inzara karundura, icyizere cyo kuzongera kubona ifunguro kirashira abantu batangira kurya abandi. Ni inzara yateguwe igashyirwa mu bikorwa igamije kuzonga abanyayikirene biteguwe n'abavandimwe babo b'abasoviyete, hari ku bwa Joseph Stalin. Ijambo Holodomor mu kinyayikirene bivuze kwicwa n'inzara cyangwa se kwicisha inzara. Abandi bayise icyorezo cy'inzara, ni ukuvuga gushingira ku mibereho y'umuntu, ukareba ikimutunze ukamufungira inzira zose z'ahakomora ubuzima, akisanga nta yandi mahitamo afite usibye guhebera urwaje kugeza apfuye. Reka turebe uko byatangiye. Inzara yatangiye kwararika rubanda mu 1932, nyamara mbere gato mu mwaka w'1930 hari abashakashatsi n'abajyanama bari baburiye leta ya Ukraine ko hagiye kuza inzara hashingiwe ku mibanire yasaga n'irushaho kwinjira urwijiji, kuko aricyo gihugu cyasaga n'igikurikira Uburusiya mu gukomera. Inzara yibasiye abaturage ba Ukraine ndetse no muri Moldovi nayo yari ikiri kuri Ukraine kuva mu mpeshyi y'1932. Kuva mu kwa kabiri 1933 nibwo habaruye imbaga nyamwinshi yapfaga rubi ibifu bisya ubusa. Impfu zatangiye kuvugwa mu mijyi ya Ukraine hagati mu kwezi kwa mbere 1933. Muri Ukraine, kimwe cya kabiri cy'abaturage bangiwe gushyirwa ku rutonde rw'abahabwaga ibiribwa hashingiwe ku musaruro wari wabaye iyanga. Mu byegeranyo byagiye bisohorwa na leta ya Ukraine, hagaragajwe ko mu ntangiriro za Gashyantare 1933, abaturage bo mu ntara zitandukanye bazonzwe n'inzara, hakiyongeraho n'ibyorezo by'indwara nka tifusi ndetse na malariya. Bigeze mu kwezi kwa kane 1933, abantu bari batangiye gupfa umusubirizo nta kintu na kimwe cyo gufungura cyabonekaga. Hari inyandiko nyinshi zigaragaza ko hari naho byageraga abantu bakarya abandi, umwana akarya umubyeyi, umubyeyi akirirwa umwana yabyaye, uwatangaga undi niwe wabikoraga mbere kari agahinda. Mu bindi bihugu bari bashonje, ariko twa duke twabonetse tukabageraho ndetse bakabona igituma badahuhuka nubwo inzara yari hose. Ukraine yazize kuba ngo itaritabwagaho na gato mu bafashwaga. Abo mu ntara zitandukanye zirimo Kiev, Odessa na Donetsk ndetse no muri Moldovi biciraga isazi ku jisho. Hari ubuhamya bwatanzwe n'abantu bahamya ko abantu batangiye kurya abandi nk'amahitamo ya nyuma. Kubaho byari bisigaye ari ukubanyamwigendaho, nta kuvuga ngo runaka n'umubyeyi, uyu n'umwana wanjye, cyangwa se hari isano runaka dufitanye. Hari ibaruwa yanditswe mu kwezi kwa kamene 1933, umugore w'umuganga wakoraga mu bitaro bimwe muri Ukraine yandikira inshuti ye ayibwira ati, sindahinduka kanibal, umuntu urya abandi, ariko sinizera ko ibaruwa yanjye izakugeraho ntaramuba. Nawe yabonaga agiye gutangira kurya abandi bantu ngo adapfa. Yayanditse asa n'ubara inkuru, atabeza barashize barapfuye, bagiye mbere rugikubita. Arakomeza, atabanze kwiba cyangwa se kwigurisha mu Buraya ngo basambane n'abifite ntibakiriho, bapfuye kera. Nanone ati, abitangiye abandi bakabaha ifunguro ryabo babaye amateka, basigaye mu ntekerezo gusa. Iyo baruwa y'umuganga ikomeza ivuga ko abanze kurya imirambo y'abishwe n'inzara nabo bapfuye, ngo abanze kwica ibiremwa muntu nkabo ngo babone ifunguro nabo barapfuye. Ababyeyi bihanganye ntibica abana babo bagamije ifunguro nabo ngo barapfuye, abenshi muri bo ngo bahinduka ifunguro ry'abo bana bibyariye nabo bagenzaga umutwe nk'uruyuzi. Ubutegetsi bwa Joseph Stalin bwahise busohora itegeko rivuga ko kurya umuntu ari igikorwa cya kinyamaswa ndetse kigomba guhanwa mu buryo bukomeye. Iryo tegeko ryagonze abantu basaga 2,500 mu gihe cya Holodomor, bashinjwa ko bariye abantu. Hagiwe impaka nyinshi ku mpamvu za Holodomor. Impamvu za Holodomor zagiweho impaka zitandukanye, haba muri politiki ndetse no mu gukora ubushakashatsi. Abahanga bamwe mu mateka bavuga ko iyi nzara yaba yaratewe n'ibibazo by'ubukungu byaturukaga ku ngaruka z'ivugurura mu nganda z'abasoviyeti. Icya mbere bavuga ni ugukomatanya ubuhinzi mu gace runaka, abaturage bagakorera hamwe bagafatwa nk'abakozi, bagahembwa ibiryo n'amafaranga bakora mu mirima yabo, ariko umusaruro wose ugafatwa na leta. Politiki ya Stalin ya mbere y'imyaka itanu yahuye n'imbogamizi nyinshi. Abaturage b'abahinzi muri Ukraine bari bamenyerewe kuba ikigega mu buhinzi ntibeza neza kubera impinduka bari batarumva neza, no kuba ibintu byarihutishijwe cyane. Ipamba n'ibihingwa bivamo isukari byararumbye bikomeye. Ikindi ngo ni politiki yakozwe ntambanziriza mushinga ko Stalin yiyizeraga cyane, ngo yumvaga nibaramuka babitangije uko byagenda kose bizagenda neza. Ntiyamenye ko abaturage babifataga nk'urwanga boherereje, nyamara we yarumvaga ari byiza bazaniye. Ikindi cyateye inzara ngo Stalin yazanye politiki yo guhingira hamwe igihingwa runaka, ntiyateganya ko abaturage bazatunganya cyangwa se bazasarura ibyo bazaba bejeje n'uburyo byahunikwa hafi mu duce byasaruriwemo. Ibi ngo byatumye umuturage wamaraga guhembwa imibyizi ye yaratereraga agati mu ryinyo,
hari naho ibinyampeke byaheze mu mirima bidasaruwe kuko ngo ari nta nyirabyo kandi gusarura ujyana mu rugo byari ikosa ryicisha. N'ibisaruwe ntibyatunganywaga neza, cyane ko nta n'abakozi bari barashyizweho bihariye bakurikirana ishyirwa mu bikorwa ry'iriya politiki. Abasesenguzi bavuga ko bitewe n'uburyo Abanya-Ukraine nibo basaga n'abagitsimbaraye ku mwimerere w'igihugu cyabo batitabiraga ibikorwa bya politiki z'Abasoviyete zari zirangajwe imbere na Stalin. Stalin yumvaga agomba kubaha isomo ribereka ko bagomba guhinduka bagaca bugufi imbere y'umuryango mushya bari bahawemo ikaze. Reka turebe imibare y'abapfuye. Kugeza mu mpera z'1933 amamiliyoni y'abantu yabarorwaga ko yishwe no kubura amafunguro bikagaragara mu duce dutandukanye twa Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete, ariko cyane cyane muri Ukraine. Iyi nzara yahitanye abantu babarirwa hagati ya miliyoni 6.7. Ubutegetsi bw'Abasoviyete bwahagaze cyane ku ngingo y'uko iyi nzara itigeze ibaho. Mu itangazamakuru ritandukanye i Burayi bivuga ko abapfuye bari hagati ya miliyoni 7 ndetse n'10. Uwahoze ari perezida wa Ukraine Viktor Andriyovich Yushchenko mu nteko y'umuryango w'abibumbye yigeze kuvuga ko iyo nzara yatwaye abaturage hafi miliyoni 20, ko hari amakuru menshi ataravuzwe bitewe n'ubutegetsi bwa Stalin bwari bufunze cyane. Ukuvuga kuri iyi mibare ntibyavuzweho rumwe n'abanyamategeko bagiye bakurikirana cyane ubutegetsi bw'Abasoviyete. Timothy D. Snyder yanditse agira ati perezida Viktor Yushchenko yagize igihugu cyose imva ubwo yavugaga ko inzara ya Holodomor yahitanye Abanya-Ukraine bagera kuri miliyoni 20. Akomeza avuga ko ngo yarengereye cyane. Uyu munyamateka yemera koko ko iriya nzara yari yateguwe ndetse ko ibiryo by'imwe Abanya-Ukraine nko kubahima, ariko ngo ntago hapfuye abarenga miliyoni 3. Undi munyamateka Stephen G. Whitcroft yanditse ubutumwa kuri email yandikira ibinyamakuru nka Post Media News agira ati mbona bibabaje kumva ministre w'intebe wa Canada Stephen Harper n'abandi banyapolitiki bo mu burengerazuba bw'isi bakabiriza imibare y'abahitanywe na Holodomor. Hari abandi banyamateka bavuga ko badakwiye kwizera imibare igaragazwa mu nyandiko z'Abasoviyete kuko n'ubundi aribo batubwiye politiki yo kumara Abanya-Ukraine. Ikindi abantu bashingiraho bavuga ko imibare y'abishwe na Holodomor ari akayabo nuko ngo hari igihe Stalin yaganiriye na Churchill w'Umwongereza akamubwira ko abahanwe banze kubahiriza amategeko yo guhinga igihingwa kimwe mu gace runaka basaga miliyoni 10. Ibi abashakashatsi babishingiraho bavuga ko niba abahanwe ari abo, ab'inzara yabaracishije bugufi baba bangana gutyo cyangwa se barenzeho, kuko hari n'abagwaga mu mirima bakora imirimo y'uburetwa yarizwi nka Gulag yari yarashyizweho na Stalin mu myaka y'1930. Ikindi kivuga nuko abapfuye bakamenyekana ari abashoboraga kuba bageze kwa muganga cyangwa se hari uburyo runaka bwageragejwe ngo bitabweho, ndetse ko aribo bake kahubwo abataramenyekanye aribo nyamwinshi. Kuva mu 1932 kugeza mu 1934 abaturage benshi kandi bishwe n'indwara ya tifusi yakwirakwizwaga n'inda. Umusaruro wari warabaye muke, abantu baratinda, hari icyizere cy'ejo hazaza gihinduka inzozi ngo urwango no gushaka gupfukamirwa byari izo ntwaro. Habagaho kwimura abaturage ku ngufu bakajya gukora mu mirima ya kure ku buryo abo mu miryango y'abatwawe batamenyaga iherezo ryabo nyuma y'icyorezo cy'iyo nzara. Ibi nabyo bikumvikana ko bigoye kwemeza imibare ya nyayo y'abahitanywe na Holodomor. Abapfuye ngo harabishwe n'inzara ubwayo, harabishwe n'indwara n'imirimo y'agahato. Umuntu agahatirwa gukora mu mirima kugeza apfuye ameze nk'ikimasa gihinga cyangwa se izindi nyamaswa zikorera imiziga bikoreshejwe n'abantu bagenzi be kugeza apfuye yishwe no kutagira kivurira, akubitwa buri munsi. Abasesenguzi batandukanye bavuga ko bamwe imibiri yabo yibagiwe ko gukura bibaho, ndetse icyizere cyo kubaho ku Banya-Ukraine bavutse mu mwaka w'1933 kiba imyaka 10.8 ku bagore n'imyaka 7.3 ku bagabo. Inzara, indwara, agahato n'uburetwa, kwiheba n'ibindi biri mu byazanaga umwijima mu buzima bwa benshi bakibaza icyatumye bavuka. Abashakashatsi barimo Snyder twavuze bavuze ko nta gushidikanya umubare w'abapfuye ntibamenyekane muri Ukraine aribo benshi kurusha babaruwe. Akavuga ko mu bwoko bwa banyamuke muri Ukraine bari batuye bonyine bo ngo barapfuye imiryango myinshi irazima. Byari birenze no kuba icyorezo. Ubuhamya butangwa na benshi umuntu atatekereza ko nabo byabagezeho. Urugero ni urwa Mikhail Gorbachev wayoboye Abasoviyete, ubu ni umukambwe w'imyaka 91, yavuze ko ayibuka akiri umwana, ko yahangayikishijwe n'umwaka w'1933. Yari umwana muto w'imyaka 3 inzara itangira, ariko yavuze ko yibuka neza uburyo umuryango yavukiyemo ku babyeyi bafite inkomoko ya Ukraine n'Uburusiya babayeho nabi bicwa n'inzara. Yavuzaga ubuhuha muri Ukraine ndetse naho yavukiye mu gace ka Stavropol mu Burusiya. Yavuze ko yibuka uburyo hafi kimwe cya kabiri cy'abaturage bicwaga n'inzara no ku mihanda bagenda bagwa. Mu buhamya bwe, Gorbachev yavuze ko bashiki be babiri bicwe n'inzara ndetse na se wabo akagenda nkabo. Abashakashatsi bavuga ko mu bapfuye bose 81% ari Abanya-Ukraine, kandi n'ibice 5% bakaba Abarusiya, naho rimwe n'ibice 4% Abayahudi n'abandi bo mu bihugu nka Belarus na Hongriya. Abenshi bagwaga ku nzira bomongana bajya gushaka icyo gushyira ku ryinyo. Isi ntiyari ikiri inshuti ya muntu. Agahinda, kwiheba, guta icyizere cy'ejo hazaza n'indi mibabari babaza umubiri na roho
iyo byari byabaye incuti y'umuntu utari ufite andi mahitamo. Urukundo, impuhwe, kumwenyura, guteta no kudabagira byari nko gutora indege cyangwa se guhura n'inzovu yera. Ese koko iyi ni genocide? Robert Conquest wanditse igitabo Harvest of Sorrow, Musaruro w'agahinda, yavuze ko inzara yo mu 1932 kugera mu 1933 yari igikorwa cyateguwe neza mu buryo bw'ibanga ryo ku rwego rwo hejuru hagamijwe kureka imbaga nyamwinshi. Uyu mushakashatsi yanditse ko niba koko batemera ko ari genocide yakozwe, bakwiriye kwemera ko ubwo bwicanyi bwabaye leta ibigizemo uruhare. Abashakashatsi nka Conquest, R.W. Davis na Stephen G. Whitcroft bahuriza ku ngingo y'uko iyo hataza gutangizwa impinduka zihubukiwe nta mbanziriza mushinga kwishyirwa mu bikorwa, ngo nta gushidikanya inzara yagombaga gukumirwa. Naho Dr. Michael Ellman wo muri kaminuza ya Amsterdam yanditse inyandiko ivuga ko usibye gutwara abantu gukora mu mirima ya kure, uburetwa n'agahato mu mirima mu byitwaga gulag, harimo n'ibindi byinshi byahitanye abatari bake mu basoviyete ku bwa Staline, harimo n'abarasirwaga ku karubanda. Uyu mwarimu muri kaminuza avuga ko Staline yakoresheje kwicisha inzara nk'intwaro yo gucisha bugufi abaciye bugufi bakoraga ubuhinzi atashakaga. Uyu mushakashatsi avuga ko hari ibintu bidashidikanywaho ushingiye ku ngingo zikurikira iya mbere, ngo Staline yategetse yoherezwa mu mahanga ry'ibikomoka ku buhinzi toni miliyoni 1.18 by'ibinyampeke, abandi bameze nabi bicwa n'inzara. Ibi ngo byashoboraga guhaza abaturage bagera kuri miliyoni 6. Ingingo ya kabiri, ngo Staline yategetse ko abaturage batagomba kwimuka hamwe bajya ahandi bidakozwe na leta, nyamara ngo bicwaga n'inzara kandi byarashobokaga ko berekeza hakiri amahaho. Ingingo ya gatatu, ngo ntacyo Staline yakoze ngo nibura haboneke ibiribwa bikurwe hanze abaturage batabarwe. Ibi byatumye abaturage barushaho kwiheba kuko na leta yari yabatereranye, bakarushaho kwiheba noneho bagapfa ku bwinshi. Ikindi ni uko guverinoma yitaga abantu bicwa n'inzara ko ari abadashyigikiye politiki za leta, ko ari abajura n'ubundi badakunda gukora, ngo bari abanebwe. Dr. Michael Ellman avuga ko urebye neza ugasesengura ugendeye ku bisobanuro ngo iriya nzara si genocide, kuko bitagaragara ko hari hagambiriwe kurimbura abaturage bose ba Ukraine. Ikintu abashakashatsi bahurizaho nanone ni uko Staline yakoze ikosa rikomeye ryo guhanisha abaturage inzara, bityo ko cyafatwa nk'icyaha kibasiye inyokomuntu ariko ntiyitwe genocide. Reka turebe ku ihakana ry'iyi nzara. Kwihakana bivuze guhabanya n'ukuri ko mu 1932 kugera mu 1933 umunyamuryango w'abasoviyete Ukraine yaba yarakorewe genocide, cyangwa se kuvuga ko atari igikorwa cyateguwe. Kwihakana bwa mbere byatangiwe na leta ubwayo ko nta nzara yateguwe yigeze ibaho mu bumwe bw'abasoviyete. Umunyamateka w'umunya-Ukraine Stanislav Kurchinsky ubwe yavuze ko guverinoma y'abasoviyete yamutegetse kuvuga ko inzara yabayeho ariko ikaba inzara y'ikiza, kandi ko ntacyo leta yagombaga gukora. Inzara Holodomor ku buryo bwemewe n'amategeko ifatwa na guverinoma ya Ukraine nka genocide yakozwe na Staline. Mu mwaka w'2007 wari Perezida Viktor Yushchenko yavuze ko hakenewe gushyirwaho itegeko rihana abahakana iyi nzara. Mu kwibuka abapfuye rubi barya cyangwa se baribwa n'abana babo, inshuti n'abavandimwe, hagiye hubakwa ibibumbano ahatandukanye hibukwa inzara yababaje umubiri w'umuntu kugeza apfuye. Kuva mu 2006 Ukraine igira umunsi umwe mu mwaka wahariwe kwibuka abahitanywe na Holodomor bikozwe na guverinoma ya Staline. Uwo munsi ni buri wa gatandatu wa kane wo mu kwezi kwa 11. Muri 2006 kandi wari Perezida Viktor Yushchenko yasohoye iteka nomero 868/2006 ko hazajya haba umunota umwe wo gutuza mu gihugu hose saa 10 z'umugoroba kuri wa gatandatu nyine. Iryo teka rinategeka amabendera ya Ukraine ahari hose mu isi kururutswa akagezwa mu cya kabiri nk'ikimenyetso cyo kunamira abasize isi bababajwe bikomeye bazize kwitwa abanya-Ukraine. Reka tuvuge gato kuri Joseph Stalin ushinjwa ubugome bukomeye. Mu 1928 Stalin yatangije gahunda y'imyaka itanu ya mbere ku ngoma ye, avuga ko agiye kubaka ubukungu bwa gisosiyalisti. Yategetse ko ibintu byose bibyara inyungu biba ku ruhande rw'igihugu bikagengwa na leta. Stalin mu myaka y'1936 kugera mu 1938 yagize ubwoba bwinshi ko yakorerwa kudeta agahirikwa ku butegetsi. Yateye ubwoba bwo ku rwego rwo hejuru abenshi, yafunga benshi ndetse yica bamwe muri ba bandi bashinze ubumwe bw'abasoviyete. Stalin yakoze byinshi mu mateka yica benshi, kuko aza no mu bashakashatsi benshi bashyira muri batanu ba mbere bamenye amaraso menshi mu isi. Mu makuru akomeye yaje kuvumburwa nyuma agaragaza ko Stalin yafunze abantu barenga miliyoni n'igice, muri bo hafi 170,000 ngo bishwe barashwe. Umunyamateka w'umwongereza Geoffrey Aaron Hosking yavuze ko mu myaka 10 kuva mu 1930 kuzamura, Stalin yikirije abatavuga rumwe nawe babarirwa hagati ya miliyoni 10 na miliyoni 11. Ubuzima bwe bivuga ko yaba arahitanye abantu miliyoni 26. Mu kuboza 1936 Stalin yatoresheje itegeko rishya, none hakomeza gutinywa na benshi ndetse ahabwa izina rya Pravda cyangwa se igihangange, umuhanga n'intiti y'isi, cyangwa sinaribonye isumba izindi mu isi, umuyobozi w'ikirenga wa politiki nkomuniste.
abasomye igitabo Animal Farm cya George Orwell. Izina ry'ubwanditse uko amazina ye nyakuri ni Eric Arthur Blair, kibigaragaza neza mu buryo bw'amarenga kuko we yanditse akoresheje inyamaswa ariko avuga abantu. Mu mategeko arindwi yagengaga inyamaswa muri icyo gitabo harimo rimwe rigira riti: inyamaswa zose zirangana, all animals are equal, nkuko nyine byari biri mu bihugu bikishyira hamwe. Gusa nyuma zimwe zimaze gusaza haje inyamaswa ebyiri z'ingurube yitwa Napoleon n'iyitwa Snowball z'ibinyobozi. Napoleon yari Starine, Snowball ari Leon Trotsky waje guhambirizwa. Napoleon yasigaye iyoboye itegeka imbwa zibwaguye gutanga ibibwana bigatozwa ubugome bwo ku rwego rwo hejuru, byakura bikaba ari byo bizajya birinda Napoleon. Nyuma rya tegeko ryaje guhinduka inyamaswa ntiziba z'igihwanya, ryarahindutse riba ngo inyamaswa zose zirangana ariko zimwe zirangana kurusha izindi, all animals are equal but some of them are more equal than others. Uko niko Stalin yashyizeho itegeko nshinga rye muri rusange, ahindura icyari inzozi za benshi mu basoviyeti bari bazi ko bazahora ku ndeshya imwe, nta wurusha undi, nta wukandamiza undi. Icyo gihe benshi batangiye kwicuza icyatumye baguma muri uwo muryango wa Repubulika Zunze Ubumwe z'Abasoviyeti. Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyeti zaje guhirima ingaruka zazo harimo n'intambara iri muri Ukraine uyu munsi. Mwakoze gukurikira ingingo yongera ubumenyi. Indi mushaka ko twazaganiraho mwayishyira muri comments.